Nitwa Cream Sharon, nagira ngo munshyigikire mukurikira ino video kuri YouTube. Murakoze. Ubuhamya bw'igorogota ni nk'igiti ku mutima, sinabona indirimbo n'amagambo yabisobanura. Urugendo rwo gucungurwa nubwo byari bikomeye, nacyo bintwaye Yesu yabumbuye igitabo. Nacyo bintwaye Yesu yabumbuye igitabo. Gorigota mbambi y'umukiza, wabikoze utazi icyo ukora. Kuri wowe yari kivume, kuri njye n'umucunguzi, umwana w'Imana ihoraho. Gorigota mbambi y'umukiza, wabikoze utazi icyo ukora.